kure ntabwo turi bugende tutabwumvishe reka dusabe ahubwo tumuhe umwanya hanyuma ashime imana ntarirarenga hanyuma tumara kumva ishimwe rye tumaze kubisobanukirwa neza twamufashije nawe gushima ryatumye ava mu ntara karenda aza hano hanyuma atambuke yararangije kwitegura ashobora kuba akiri kwitegura hanyuma karibu sinzi uko ubigenza sinzi n'uko ubikora icyo nzi n'uko biregetse biratungana ndashima Yesu yuko ategeka bigatungana Yesu nashimwe cyane iyi ndirimbo ndayikunda cyane mu buzima bwanjye nawe ngo sinzi ukuntu abigenza kandi nawe ubitekereje wavuga uti ntabwo nzi ukuntu abigenza ntabwo nzi ukuntu abikora ntabwo nzi inzira nyuramo gusa icyo nzi icyo kimwe nuko ategeka bigatungana izina ry'Imana ririhabwa icyubahiro Yesu nashimwe cyane mpagaze ahangaha nshima Imana mfite ubuhamya navuga ngo burebure hari nzashaka ikindi gihe cyo kugaruka ariko ngiye kubakiraho muri makeya ukuntu Yesu ategeka bigatungana izina ryo nirihabwa icyubahiro ni ukuvuga ngo njyewe nitwa Mukamuhoza Konsole uyu mubyeyi mureba ni mukuru wanjye yitwa Musangayo Marie Jose twavutse turi abana 9 mu rugo ariko turiho turi batatu kubera ibizazane by'isi bimwe mu byo nababwira mu byo bita karande Yesu nashimwe cyane ariko nshima Imana yuko yangiriye neza igize ikintu bita karande icya mbere yari karande y'urushako gushaka byari byaranze ikindi ni karande yo kubura akazi nasengewe n'uyu musumba wanyu Imana impa umugisha cyane imwagure nubwo ngo hari igihe haleluya zimurimo Imana ikomeze izagure kandi izamuhe iherezo ryiza nukuri hari igihe mubana n'umuntu ukagira ngo ukabona nta kintu amazi bijya bibaho ugasanga umwana runaka niba afite akamaro mu muryango cyangwa se yampano yawe ntibayiha agaciro byashoboka ko wenda mu muryango w'iwabo batamuha agaciro ariko impano imurimo ni impano ikomeye cyane Imana izamuha umugisha mu buryo bwose Imana izamuhe ijuru pe yaransengeye rero njyewe ni ukuvuga ngo nari mfite ikibazo cyo gushaka narize nubwo ngo uyu munsi ndi umuganga mfite nivo ya AN ariko tekereza ko nagiye gukora najyaga gukora
ikiyede nk'ibihumbi na magana atatu mfite AA yanjye narasohokanye distinction. Uyu mukuru wanjye ni umucamanza yari afite umugabo ukora muri beka, murumva ko kubigaragara urushako rwarashobokaga kuri njyewe, sibyo? Turebye kubishoboka ku by'uyu munsi ujya kureba umuntu ukakuti apfa kuba avuka kwa runaka, nibura naba yoroheje aba ari umwarimu. Urumva njyewe nari umuganga abantu bari babizi. Ikindi mukuru wanjye ari umucamanza, umugabo we yakoraga muri beka, kubigaragara nari mfite icyo ngenderaho ku by'isi bitari iby'ijuru, kuko iby'ijuru bitandukanye n'iby'isi. Kubigaragara rero nari mfite icyo nirata cyangwa se nari mfite icyo ngendeyeho. Ni ukuvuga ngo ubwo nari mfite umuntu wari waranteye inda, nari mfite umwana w'imyaka ndumva hari ari itatu cyangwa igeze muri itanu, ariko kuba nari maze kwiga naribazaga ngo njyewe icya mbere uyu munsi ntabwo ari njye wa mbere wabyariye iwacu. Ikindi ntabwo ari njyewe ukubagana, nta mico mibi nari mfite. Ntabwo nari se yaba narabyariye iwacu nkaba nari mfite n'indi mico mibi, bari kuvuga ko ndi icyomanzi. Ariko uyu munsi nta kintu nishinja, kuba narabyaye byagenze uko nguko. Ariko kuba meze uku nguko nkaba mfite diplome yanjye, nkaba mfite ibigaragara, ntabwo nagakwiye kubura urushako. Narambagijwe n'abasore batagira umubare, narambagijwe n'abize, narambagijwe n'abafundi, narambagijwe n'abayede, narambagijwe n'abarimu, narambagijwe n'abasirikare, narambagijwe n'abapolisi. Nari mfite kubigaragara icyo nakwirata, ariko abo bose kuko Yesu yari atarategeka ngo bitungane, icyo gihe byaranze. Ngeza aho nshingira butike ndacuruza birahomba, ndongeramo amafaranga yo gucuruza inkweto ndacuruza birahomba, ndavuga ngo Mana icyo gihe mfata icyemezo n'ubu rero, kuko mu gipolisi ariho batajya bajya. Iyo umuntu arangije ntabwo bisaba gupiganwa usohoka bahita baguha akazi. Ubu ngubu ngiye kujya mu gipolisi, icyo gihe yajyaga ngo yanga umuntu wo mu gipolisi, nta n'umuntu wajya mu gipolisi mu bana be, ariko njyewe ngira uwo mutwaro ndabimuhisha sinabimubwira. Ndabona ko kuko ahandi bisaba kudepoza, nk'abantu naradepoze nararushye, nari naradepoze mu bwandi matrice mu bwarimu naradepoze, umva muri za farumasi naradepoze ahantu henshi, akazi ndakabura. Akagifatise murumuna wanjye abuze akazi, ikindi abuze umugabo, murumuna wanjye niba muntu mubi ubaho ku isi. Ibintu biramucanga, nari muhije, nari mugoye cyane, arasenga araruha, nanjye ndasenga ndaruha, ngeze ambwira Imana ndavuga ngo Mana wambwiye kuzampa umugabo, none rero uyu munsi nta mugabo ufite unkwiriye. Abagabo bose ariko ndumva uwo nshaka utamufite, none rero ndakubabariye, nta kintu utajya kukubaza cy'umugabo basi. Yesu nashimwe cyane. Murumva nari mfite agahinda gateye ubwoba, kuko nararaga ndira haramuka ndira, nari mfite agahinda katagira ukuntu kangana. Nabwo Imana ngo mva mfite amasezerano menshi y'umugabo, ariko uyu munsi ndaba n'umwiriye ntawe ufite, none mva ndakubabariye, nta kintu cy'umugabo nzongera kukubaza ubu ngubu. Nari yesi urumva nari narashyizeho limiti, numvaga hari ibintu igishobora, ariko numva hari ibyo idashoboye bitewe n'akarande kari kari iwacu, nari ntasobanukirwa kariko, kuko byo kwitwaza nari mbifite, ariko nkabona nta kintu kiri gucamo. Ndangira ngo Mana ndakubabariye ku by'urushako, ubu ngubu rwose nta rubanza tujya kukubwira rwose umugabo. Ntabwo navuze ngo Mana, navuze ni oya, ibyo tubyihore ntabwo bikiri ibyanjye, ibyo ndabyihore. Noneho nsigara mvuga ngo ubu ngubu ngiye guhangana no gushaka akazi, ndavuga ngo kuko nari mfite umwana, ndavuga ngo rero uyu mwana afite ujya gushaka akazi, nshakishe nzubaka urupangu, umwana wanjye mushyiremo, ubundi nshake ibimubeshaho. Nta mugabo nkikeneye ujya gushaka ibibeshaho umwana wanjye, nanjye ubwanjye kandi ntabwo bizananira. ariko nabyo biranga, ubuyede buranga, ndacuruza biranga, ibintu byose biranga, nabyo nibyo kujya mu gipolisi biranga, ndagize ngo ndafata gahunda yo gutoroka nkajya Uganda. Mukuru wanjye twari turi ku munsi Gisenyi, namusize ntamusezeye yagiye mu kazi, ndafata inzira nzinaho i Kigali, mfite gahunda y'umuntu tugomba guhura, mfite n'ukuntu ngomba kujya Uganda. Wavuga ngo mbese akazi kukabara ntibigorana, haba ubuzima bworoshye, niyo gahunda nahise yo kujya Uganda. Ndagenda ntamusezeye, ngeze ino amamaza iminsi itatu, yari ampamagaye ndabanza ndamwihorera, ngeze aho ndamwitaba aravuga ati wowe ukabyara wowe mbabarira ntukagenda utavuze, turahura turaganira turaganira cyane, ariko ya gahunda yo kujya Uganda sinabimubwira, ambwira ko ndimo gushakisha akazi. Ariko Imana kukwitegeka
kukwitegeka bigatungana. Haleluya. Nubwo inzira bace nizirizo zose irategeka, ntago wamenye ukuntu bigenza, ntumenye ukuntu bikora, ariko yitegetse biratungana. Yesu nashimye cyane. Byabayeho ngaho rero ndakomeza ndamucengacenga, ariko muri kwa gucengacenga Imana yari irimo indemera inzira, nibwo twaje guhura, nibwo yari amenyenye na pasiteri, nuko turahura aramundangira, ambwiye amagambo ya zakarande zo kubura akazi, zakarande zo kubura urushako. Aho ngo twavuganye muri icyo gihe cyose ntabwo nabona ukuntu bangana, umva abaprofeseri, abadogiteri, ariko abungabo bose nta n'umwe byigeze bicamo. Umva rero ariko ubungubu mukuru wanjye yabura amafaranga yanshingira, ibintu birambabaza, birambabaza. Ariko navuga ngo ubungubu ngiye kujya Uganda, byose birarangiye. Nuko kujya Uganda rero biranga, mbona umuntu wanjyane anjyane Kibungo, njya gukorera ubuntu kuri Centre de Sante, njya gukorera ubuntu nkora icyo bita stage de perfectionnement. Nuko sasa aho ngaho ndaho ngaho nibwo naje kwiyandikisha kugira ngo nzakore kanso, nibwo mukuru wanjye aramaze kwimukira inaha, nibwo ambwiye amakuru y'uyu mushumba, arabimbwira ndaza. Umushumba yaransengeye ambwira ukuntu ibyo iwacu byagenze, ambwira karande ko zagendekeye zo kutabona urushako, zo kutabona akazi. Umushumba arasiye gusa nari narabyumvise, numva n'ukuntu kuko nkimugera iruhande yarambwiye ngo yanyeretswe, ambwira iby'iwacu byose naho nuko byagenze, mpita numva kuko niko hameze kandi ataragira atarahagera. Ndavuga ni umuntu w'umukozi w'Imana, nkurikije n'ukuntu mukuru wanjye yabimbwiye, ndavuga menye noneho iki ngiki cyo gihe cyanjye. Umenye igihe Imana yamfite ngo amasezerano, ibintu byinshi, numenye irekere iryo herezo. Numva koko, numva ndabohotse. Yansengeye numva ari hari mu kwa 12 mu kwa mbere, umuhungu aza gutya aje kwivuza kuri veterinari, niho ndimo gukorera umuntu aza gutya aje kwivuza, ndamwakira bisanzwe ndakaje nyine igiforomo n'amaraso abiri azampana gushobora yavugaga, ndamwakira neza. Nuko arangije ajya kwivuza, amaze kwivuza ajya gutanga ibizami, avuye gutanga ibizami ajya gufata imiti arasitiyewe. Noneho rero nagira ngo uze kumpa akanimero kawe, nuko akanimero nkamwandikira kuntuza ku gapapuro, ariko amaze gukamwa ubu wateshe umutwe nabaye abandi bose ukajya katubana bamwe b'igisenyi n'abahe ntine babahumu nabwo ntinganze apfe kuyimuba, ariko buriya ntabwo anziye nzamusomera, nzamusomera asomerwa. Nuko ndayimuha, amaze kugenda rero ntegereza ko ampamagara, ntibiba iminsi irashira nka nyuma y'ukwezi nibwo yampamagaye ati rero naragukunze ibintu mwibyo, ndamuhema warankunze, ntabwo usi ibikomere nikoreye, ntabwo uzi agahinda nikoreye, murakunda, ntabwo muzi abamukunda barimo, ushobora kuba wambonye ukagira ngo ni umukobwa usanzwe, ntabwo uzi umurwa nikoreye. Nuko ku mutima ndamwihorera, ndavuga inkinga nze ndebe ko bikomeza. Umuhungu nyuma y'iminsi ingahe arongera, undi nyuma y'iminsi ingahe arongera, bigeze aramugaze, none se waretse nkajya nkwitashe? Ndavuga ngo yaba ubyihoreye, nzavuga icyo uzabinyitira. Ubwo nagira ngo mbanze mubwire yuko mbanze mubwire ko mfite umwana, nimara kumubwira ko mfite umwana ntabwo azanyemera, ntabwo nzaba nakimutsinze, bizaba birangiye, ni finali, ntabwo azasubira. Nuko ndavuga ni rero uzampamagara iki gihe nk'iki, nzaba mbosetse ari kubwira. Nuko ikindi gihe arampamagara neza, ndavuga ni ariko rero wabwira ko wankunze, mfite umwana nta gahunda mfite, arati n'icyo nashakaga shaka umukobwa uvugisha ukuri. Haleluya, kuko Yesu yategetse biratungana. Akimara kumbwira gutyo nabindi rero ntabwo byakunda yuko twabara bose mfite umwana arasereza ibintu nk'ibyo, ubwo nabyara amateka maremare iseri yaranyenze byinshi cyane by'ubuzima nyine bw'umukobwa byari iwabo, nuko byaramarira cyane. Ariko nabwira ati ngiyewe gutya rero umukobwa atinyutse kuvugisha ukuri, uwo nguwo abazubaka. Yesu nashimwe cyane. Nuko umuhungu yahise anyemera uwo munsi na n'iyi saha ni we se w'umwana. Haleluya. Yesu arategeka bigatungana. Hahandi narindi rero nahise mpimbuka nyuma y'amezi angahe, ubwo twatangiye ubwo ngubwo twamenye muri uko kwa 12 mu kwa 7 mu kwa 9 hari umwaka wakurikiyeho, tugahise tujya mu murenge. Ndavuga ngo bana, ubu se ni njyewe, ubu ni njyewe wo kwa runaka na runaka n'ubuzima naciyemo, n'abahungu 70 badogite n'abaki bose baciye imbere n'abaki bose, ubu ni njyewe ngiye kujya mu murenge.
numva ibintu biranchanze ndavuga ngo ariko mana ugira neza urasubiza maze kwimuka nyuma y'igihe runaka mbabonye akazi muri poste de sante mbamo nkorana na license biranga nkorana na license biranga akazi biranga baranyiruka ariko imana ikaba yari yarampaye isezerano ikavuga ati wowe uzanyuva ku kazi ujya ku kandi nubwo nta license navaga ku kazi uyu munsi nkamara ukwezi cyangwa nkamara abiri ikindi nkababonye akazi nkababonye kera ubu ndashima imana kuzo ubundi mu kwa 12 nabonye license Tungana, nakoze inshuro ntabasha kubara ariko cumi mu kwa 12 mbona license ndayibonye ndangije njya mu byo kudepoza muri system ibintu by'umuntu munsi ni system ndavuga ngo mana wibuke ko nta muntu unzi ubungubu kubona akazi ni uko ubuzwi kubona akazi ni uko hari mana umuntu mfite ukomeye mu muryango ni mukuru wanjye kandi mukuru wanjye ntanubwo ari umuganga ubuse ko atahura na minisitiri w'ubuzima katahura n'abantu bamara besi ubuse keretse nibura n'ibyo mu mategeko nshaka kujya kuhura ariko mukuru wanjye ndabona nta hantu bahura n'iby'abaganga mana yo mu ijuru uzamba bari uzambere aharengeye naragenda ndepoza muri minisante nubaragare kuko mfite license kubiri kose ntabwo nzabura akazi numvaga nshaka kujya muri minisante nshaka kubona sekitasiyo ariko bakava ngo biragoye kubona sekitasiyo nkumva ni ibintu binange bindemereye umutima ndavuga ngo mana mukuru wanjye ukomeye rero nta n'ikintu ashoboye ariko mana nzi ko utegeka bigatungana haleluya nubwo ntabwo nzi ukuntu bigenze ariko kuko nawe nta n'ukuntu wabigenje nkajya mu kazi nagiye mu kazi ka covid ntafite license ari uko njya muri nyamagabe ari uko bakeneye abantu badafite license kubera ko abafite license bahangaga ngo ni kure ariko yesu arategeka mpita njyayo kubera nta license ariko aho baremera badafite license kuko ari kure yesu nashina arategeka bigatungana ese ni mara y'icyubahiro ejo bari tubaza kubona license mu kwa mbere batafata ku burekada abantu benshi babonye mara license umuntu udafite license ntazongera kubona gukora muri covid bararangije kuyibona abatari bazifite bararirukana basigaye bari kimara imaze iminsi imbwira ati abantu bamwe bajya gukuramo amataburiya ariko wowe uzabigumana yesu nashimwe cyane babirukana arayisetse yamaze kuyibona basigaye mu kazi nabone rero mana ndashaka fegitasiyo noneho ariko nta muntu mfite wayima mana urategeka bigatungana uzabinkorere ndadepoza biranga umuntu ndagira ikabwayi ndabitanga biranga bati ni muri sisiteme njya muri sisiteme ndabikoresha ejo bundi ndahita mbwirego ariko rero ndabona ibyo gukomeza gutegereza sisiteme ntabivamo ngiye kwemera njye muri goroba fawundi nubwo nashakaga minisante ariko ibi bizabe biza mva mu rugo njya muri gisagara umuntu ndangiye muri goroba fawundi ndahagera nkihagera nahageze ari kuwa kane kuwa kabiri titirera arangije tumva rero mbwira uyu munsi imbuto fawundesheni irashaka umuntu ujya muri family planning hanyuma none niba wemera watubwira tukagusabira fegitasiyo watubwira ni ubwo nyine nkimara kujya mpamaze iminsi ibiri ati rero babonye ukora bashobora kugusabira fegitasiyo ndaceceka ndabihora nawe niyo ya ntabwo byakunda ibintu nk'ibi niyo ya ntabwo byakunda ariko kuko yesu yategetse ntabwo nzi ukuntu abigenza ntabwo nzi ukuntu abikora ntabwo nzi inzira nyuramo ariko arategeka bigatungana yesu nashimwe cyane ku munsi wa gatanu titera ariko ariko rero ndumva ubyemeye ukagusabira ifegitasi kumbi ntabwo yashakaga kunshyira muri family planning yashakaga kunshyira mu kigo kuko yari yabonye ko ndi umukozi ndavuga nti nta kibazo mwaba mugize neza nabwo ngubwo ndi kwitora umenye ya nzira ya fegitasiyo nashakaga nta muntu mfite wo kumvugira nta muntu ufite wo kumvugira nta muntu ukomeye mu muryango ufite ariko abantu urategeka bigatungana ni ukwikoresha titireri iramukoresha arajya afata umva rero ndagusakira fegitasiyo ako kanya imva yigeranye bikora ku munsi wa mbere arabikora ku munsi wa kabiri arambwira ati yewe ndabona byanze ku mutima ntiyumva yesu nakomeza gushyigikira bikore kuko nabonye nshaka nk'umukozi kuko yari amaze iminsi abuze abantu abandi bari babirukanye kubera nta layisensi ku munsi wa gatatu nka saa saba yarampamagaye yarambwira bya bintu biratunganye ahita anyoherereza fegitasiyo kuri watsapu ya minisitiri w'intebe arayinyoherereza anyohereza iletere y'abantu batatu baje muri gisagara atireba kuri watsapu ati ni iletere imwe yari kuyiriha abantu batatu nsanga mukamuza konsure ndimu yandikiye meya ati
Yesu nashimwe cyane arategeka bigatungana izi ndimo arahabwa icyubahiro na umva Yesu arategeka bigatungana naraze umva nibyo tarakora yabikora atabikora zabyihorere ubu rarangize kubona ko byose abishoboye na leta zongera gushyiraho Yesu arashoboye Yesu arashoboye surukurumbi Yesu yarasinze Yesu ari ku ngoma Yesu aracyana Yesu atanga abagabo Yesu atanga akazi Yesu atanga abana Yesu atanga ibintu byose haleluya turashoje rero ndabakunda mu izina rya Yesu mbaguruke musuhuzanye mukunda mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo bashyitsira dusuye dusuza amateraniro duhoberana bakwiye umuntu ukunda mu izina rya Yesu watube reyo uvugamo